Nascin mae sua voce quando ho qui selva andrà di rumori moe. Nascin mae sua voce quando ho qui selva. Yesu nashimwe bene data Imana ibaho umugisha kuko kubana namwe mu ijambo ry'Imana. Buri ijambo ry'Imana ni ibiryo kandi umunyarwanda baravuze ngo gukina ryahagiramo. Naje gusanga buriya nubwo tudafite umwanya munini wo gusoma Bibiliya, ariko Imana ifite ukuntu igenda itugaburira kandi bikadufasha. Uyu munsi rero ikiganiro Imana yampaye ko tuganira ni kivuga ko Imana iri kuvugana natwe kandi bitangiye kera. Twebwe tuba tuzi ko Imana izavugana natwe, hari igihe tubitekereza ngo izarindira tukure twuzuze ibyo dutekereza. Imana yaheraho ivugana natwe, Imana ivugana natwe naho waba uri umwana yakuvugisha. Imana ivugana natwe ititaye rero ku mateka, ititaye uko isosiyete idufata, ititaye uko natwe twitekerezaho. Urugero twabona rworoshye ni muri Yeremiya igice cya 49 umurongo wa 4 kugeza ku 9. Yeremiya igice cya 1 umurongo wa 4 kugeza ku 9 hatubwira ukuntu Imana yasanze umuhanuzi Yeremiya akiri umwana imuvuga ikimutekerezaho. Buriya niba ari ikintu gikomeye mu buzima no kumenya umugambi Imana ku buzima bwawe. Nuko ijambo ry'Uwiteka ngo rinzaho riti, nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko kandi nakwejeje utaravuka ngo ushyireho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Ndavuga ngo nyaboneka Nyagasani Yehova, dore sinzi kuvuga, ndi n'umwana. Uwiteka aramubwira ngo wivuga ngo ndi umwana, kuko abo nzagutumaho bose uzabasanga, kandi icyo ngutegeka cyose nicyo uzakora, ni nacyo uzavuga. Ntuzabatinye kuko ni kumwe nawe kugira ngo nkurokore, ni ko Uwiteka avuga. Uwiteka aherako arambura ukuboko kwe ankora mu kanwa, maze Uwiteka arambwira ngo nshyize amagambo yanjye mu kanwa kawe. Aha ngaha twabona Yeremiya Imana imuhamagara. Uyu ni umuhamagaro we, arimo asobanura uko yahamagawe. Yahamagawe ari mutoya, kandi sosiyete z'Abayuda ntabwo umuntu afite imyaka 30 yagiraga ijambo mu bandi. Ariko byabaye ngombwa yuko kubera ibyihutirwa by'Imana, byabaye ngombwa yuko Imana imukoresha, imutuma, yirengagije amategeko y'Abisiraheli avuga ku mwana agomba gukura imyaka 30. Hari igihe rero tujya dutekereza mu buzima bwacu ko hari ibintu tubura kugira ngo Imana idukoreshe, ariko ntacyo tubura na gitoya. Ikintu tubura ni kimwe no kwemerera Imana ikadukoresha, ariko Imana ifite gahunda yo kudukoresha. Yeremiya rero mu ijambo ryamujeho ngo akiri umwana rimubwira amagambo y'ubuhanuzi bwabaye imbere, iby'Imana yakoze atazi. Ndashaka kumenyesha yuko ari Imana yagukoreye utazi, ukwiye kumenya ukabigenderamo. Pawulo yaravuze ngo turawe yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu ngo tuyirebe, ngo tuyigenderemo, ngo mbere yuko isi iremwa. Yeremiya rero yabwiwe n'uko nawe ngo Imana yamumenye ataraburusura mu nda ya nyina. Ni ukuvuga ngo Yeremiya yaje ari komande, yaje yavutse Imana imushaka. Imana yaramwizeho ibona umuntu umeze nka Yeremiya ari we wajya gukorera Imana. Ntabwo yitegereje rero Imana, ntiyitegereje ko akura, kuko Imana yari imuzi mbere yuko avuka. Hari igihe tutamenya icyo Imana dushaka, niba ari gikomeye mu buzima bwacu ni ukumenya ngo Imana ishaka iki. Ariko Yeremiya Imana imubwira ibyo yakoze atarabaho atanabizi, yaravuze ngo nakumenye utaraburusura mu nda ya nyoko, icya mbere nakwejeje kwezi utaravuka. Kwezwa ni nko kumutoranya, kumusiga, kumushyira ku ruhande, kumutoranyiriza ikintu nk'icyo, hanyuma kugira umuhanuzi uhanurira amahanga. Nusoma ubuhanuzi bwa Yeremiya uzasanga yarahanuriraga amahanga, yari afite ubuhanuzi burenga igihugu cye bukambukiranya ahandi. Irangije amubwira rero ngo ibyo niyo byatumye bikora nkaba ngushatse uri umwana, impamvu ndategereje kukura ni uko njyewe nakurambagije ngutoranya mbere yuko ababyeyi bakubyara babaho. Aravuga ati, se ko ndi umwana ntazi kuvuga nzahera hehe? Ariko Yeremiya azi kuvuga, ni ukuri urya azi kuvuga. Abantu bose badinoze kucyo abwira Imana ikumva, mbuga niba ubwira Imana ikumva n'abantu bakumva.
nonze kucyabwira imana kucyiza bavugana n'imana niba bavuga katanze kuvuga kucyere kuvugana n'imana ige dutinya abantu tukagira ngabantu ni ngo ntibakumva ngo tukumva hari ubundi twakoresha oya niba imana tuyibwirika twumva nayo yavuga tukayibona abantu batwumva ngo witegamugira rero ngo ntuvuge ngo urumwana ko munza gutuma aho uzabasanga uzagenda urumwana ngo uzarimira gukura kandi cyo zabutakaje uzagikora ntukabatinye kandi kuko ni kumwe nawe kandi ngo nkurokore ntacyo uzajya ubanzajya nkurokora ukomeje gusoma ijambo ry'Imana ubona ko ngo Uwiteka yamukoreye ibintu bikomeye ngo yarambuye ukuboko kwe amukura mu kanwa ashyiramo amagambo y'Imana yo kujya avuga ni ukuri Imana duhamagaye iduhe ibyo dukeneye muri uwo muhamagaro Imana iguha umugisha y'Imana iguhamagaye iguha ibyo ukeneye gusoza umuhamagaro Imana yaguhaye kubera ko wizeye Imana iguha umugisha.